Kunda ubuzima tubamo bushobora kugirwamo uruhare n'uburyo dusinziramo. Ya gusinzira nabi bishobora kugira ingaruka cyane mu buzima bwose tubamo kuri iyi si. Ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza ko 30% by'abantu bakuze baryama amasaha ari munsi ya 6 buri joro. Ibi bivuze ko 1/3 cy'abaturage badasinzira neza. Ubundi abantu bakuru bakagombye gusinzira amasaha hagati ya 7-8 mu ijoro. Abana bo bakeneye amasaha arenga 10. Iyo rero umaze ukwezi uburi bitotsi udasinzira mu buryo bukwiriye, biba byabaye indwara yitwa insomnia. Ituma noneho uburi bitotsi cyangwa se ukajya ukanguka hagati mu bitotsi ntiwongere gusinzira. Iyi ndwara rero ntabwo igipfa kwizana nta mpamvu ihari. Ahanini iyi ndwara iterwa na stress, ishobora guterwa n'umubabaro cyangwa agahinda gatuma utikizere, ishobora guterwa no gutekereza cyane ndetse no kwiheba. Ushobora no kuba wananahuye n'ikibazo cy'ihungabana, iyi ndwara ikakugeraho. Ushobora kandi kuba uri kunywa nk'imiti igutera nk'iki kibazo. Nabyo bibaho cyane. Hari ibibazo bituruka no ku miti runaka uri gukoresha. Hari n'ibibazo bimwe na bimwe by'ubuzima, harimo n'ibyo mu muryango bishobora gutuma urwaye indwara yo kubura ibitotsi. Bishobora no guterwa n'ahantu uryama, icyumba kuba hatameze neza. Urugero, hari isuku nkeya, hijimye bikabije, cyangwa se harimo urumuri rwinshi. Bishobora guterwa n'agahinda, igihunga, stress y'indengakamere, ihungabana. Imiti imwe n'imwe nayibabagiye, hari nk'imiti y'inkorora n'ibicurane ishobora gutuma abantu babura ibitotsi rwose. Imiti irimo alcohol, imiti igabanya ububabare irimo cafeine, ibinyobwa bikabura ubwonko, ikawa, izi za energy drinks, imiti y'umuvuduko w'amaraso, kimwe n'uko nanone insomnia ishobora guterwa n'izindi ndwara nka kanseri, nayo ishobora gutuma abantu babura ibitotsi. Indwara z'ubuhumekero, indwara zifata impyiko, ububabare bukabije, ibyo byose ni bimwe mu bintu bishobora gutuma abantu bisanga muri cya cyiciro cya 30% badasinzira neza. Kudasinzira neza bishobora gutera ibibazo bikomeye. Icya mbere, bishobora gutera impanuka, indwara zitandukanye n'ibibazo by'ubwonko. Ubwonko bwawe ntabwo bushobora gukora neza mu gihe utaruhutse bihagije. Bigabanya n'uburyo ufatamo ibyemezo ku bindi bintu runaka. Burya nk'abashoferi bashobora gukora impanuka n'ibyemezo runaka bafata bikaba bidahwitse kubera kudasinzira neza. Burya kandi ubuzima tubamo bugengwa n'ibyemezo tubufatira. Ubuzima ubayemo nonaha buri guterwa n'ibyemezo wafatiye ubuzima bwawe mu minsi yashize. Ubuzima uzabamo ejo hazaza buterwa n'ibyemezo ufatira ubuzima bwawe none. Kudasinzira neza rero bihungabanya uburyo abantu bafatamo ibyemezo. Uretse no kugira ibibazo by'ubuzima, n'iterambere riragorana cyane ku muntu udasinzira nyine byanyabye, udasinzira bihagije. Umuntu udasinzira neza ntashobora kuyobora neza amarangamutima ye, kubera ko igice cy'ubwonko cyitwa amygdala gitunganya ibijyanye n'amarangamutima gituma amarangamutima arenga igipimo cyane iyo utasinziriye bihagije. Bishobora kandi gutera ibibazo by'umutima birimo kwiyongera k'umuvuduko w'amaraso, indwara y'umutima, kudakora k'ubwonko, kuba kwatewe n'uko amaraso nyine atatembere neza mu bwonko. Abasinzira mu gihe rero kiri hasi y'amasaha yagenywe baba bafite ibyago byinshi byo kurwara indwara zitandukanye zirimo n'indwara z'umutima. Abantu basinzira mu gihe kiri hasi y'amasaha 6 mu ijoro baba bafite ibyago byinshi byo kurwara umutima cyangwa se kurwara indwara zishamikiye ku bwonko. Ibi rero bishobora kugera ku bantu b'ingeri zose, guturuka ku bana kugeza no ku bantu bakuru. Kimwe n'uko kudasinzira neza burya bigabanya abasirikare b'umubiri wawe. Uburyo umubiri wawe urwanyamo indwara buragabanuka cyane ku muntu udasinzira neza. Ubwonko bushobora guhura n'ibibazo bikomeye kurushaho, bukaba bwahura n'ingorane rwose mu bijyanye n'imikorere yabwo. Hari n'ubushakashatsi bwagaragaje ko kudasinzira neza byongera umubyibuho. Abagore basinzira amasaha ari munsi ya 5 mu ijoro bashobora kubyibuha ku kigero cya 15%. Ibi rero ni ibibi byo kubura ibitotsi, kandi 30% by'abatuye isi ntabwo basinzira mu buryo bukwiriye. Ni ugutangira rero kwitoza kongera igihe cyawe cyo kuruhukamo. Niba uzi yuko ubura ibitotsi, ukagerageza kwihunza ibituma ubura ibitotsi.
Ya n'imirire ishobora gutuma umuntu abura ibitotsi, ibyo ukora mbere yo kuryama bishobora gutuma ubura ibitotsi. Cyane cyane hari abantu bakunda kurya ibiryo byiganjemo binyamavuta, binyamasukari cyane, bashobora kugira ibyago byinshi byo kubura ibitotsi. Ya ibyo rero ni bimwe mu bintu umuntu yazirikana. Ku muntu wafashe ibyo kurya rwose biringaniye kandi byiganjemo ibikomoka ku bimera bitatunganyirijwe mu nganda, hakabamo ibyubaka umubiri, birinda indwara, bitera imbaraga, ashobora rwose kugira gahunda y'imisinzirire myiza, bikaba byamufasha cyane kurya ibiryo byiganjemo imbuto, imboga. Ni bimwe mu bintu bifasha mu gusinzira neza. Kirinda ibiribwa bikungahaye cyane ku masukari menshi, kubikungahaye kuri za kafeine, ibikungahaye ku binyamavuta. Ni bimwe mu bintu bishobora kugorana mu bijyanye n'imisinzirire. Mu misinzirire rero n'igifu kibigiramo uruhare. Ya niba ushaka gusinzira neza bisaba yuko igifu cyawe kiba kirimo ibintu biringaniye, ibiryo biringaniye, kituzuriranyemo ibirimo amavuta n'amasukari menshi. Ibiryo birimo ibirungo bigora igifu, bigatuma igifu kizamura acide cyane mu gihe umuntu aryamye, bikaba byahungabanya cyane bijyanye n'imisinzirire ye. Inzoga nazo ziri mu bintu bishobora gutuma, burya nubwo abantu banywa inzoga bibwira ko basinziriye cyane, ariko burya ubimenya neza, ari umushakashatsi ugeze kubikoraho agaragaza ko abantu banywa inzoga cyane, ikintu kigaragaza ko baba batasinziriye nuko niba wazinyweye wenda ugasinzira muri iri joro, ugomba gutegereza ku munsi ukurikiyeho, akaba ari bwo ubona yuko wa munsi wa mbere utari wasinzire bihagije. Kubera ko umunsi wa kabiri ukurikiyeho niba nta yindi nzoga wanyweye, nibwo usinzira no kumva uraruhutse. Tugere rero uri kuruhuka wa munaniro ya esheke y'umunsi wabanjirije uwo nguwo. Kunywa ibinyobwa byinshi nijoro nabyo bishobora gutuma abantu badasinzira neza, kubera ko uruhago rwe rushobora kuzura buri kanya, bikaba byatuma abyuka cyane. Kurangazwa na telefone mbere yo kuryama cyangwa mudasobwa cyangwa televiziyo nabyo bigira uruhare cyane ku bitotsi. Burya abantu benshi babuzwa ibitotsi n'urumuri rwa telefone. Hari urumuri rw'ubururu ruva muri telefone cyangwa se mudasobwa rukangura ubwonko cyane, bigatuma umubiri utisanzura. Akaba rero ari byiza ahubwo ko wasoma nk'ibitabo mbere yo kuryama kurusha uko wareba telefone, cyangwa se gufata akanya ko gutuza ugakora meditasiyo nka mbere y'isaha yo kuryama, ukirinda telefone, ukirinda mudasobwa. Ahubwo byaba byiza wenda ukaba wasoma nk'igitabo, cyangwa se ukaba waruhuka ugakora meditation. Hari n'imyitozo yoroheje ifasha umubiri kuruhuka neza. Ntabwo ari byiza gukora imyitozo iruhanyije, nayo ishobora gutuma umuntu abura ibitotsi. Hari siporo zoroheje, twa dusiporo tw'iminota 30 mbere yo kuryama, n'udusiporo dushobora gufasha cyane kuryama neza kurusha siporo ziruhanyije mbere y'amasaha runaka yo kuryama. Akaba ari bimwe mu bintu byagufasha. Ahubwo burya icyayi n'ikawa nabyo kubinywa nimugoroba kubera kafeyine ibirimo bishobora gutuma umuntu adasinzira neza. Nanone ifunguro rya nimugoroba rikaba ari ifunguro ritari ryinshi kandi ridakomeye. Niyo mpamvu nkunda kubabwira ngo mu gitondo ugomba kurya nk'umwami, saa sita ukarya nk'igikomangoma, nijoro ukarya nk'umurwayi. Aya mafunguro abantu bafata ku manywa saa sita bakayafasha mu gitondo, ahubwo ariya bafata mu gitondo icyayi n'umugati wakabifashe nimugoroba, hanyuma aya ngaya bafata nijoro bakaba ariyo bafata wenda nka saa sita. Ni nabwo burya amafunguro akoreshwa neza. Abantu rero bakuru barengeje imyaka 65 bagomba gusinzira byibuze amasaha hagati y'arindwi n'umunani. Hanyuma abantu bari hagati y'imyaka 18 na 65 bagomba gusinzira amasaha ari hagati y'arindwi n'icyenda mu ijoro. Nubwo rimwe na rimwe amasaha atandatu ntacyo atwara, ariko ubundi agenwe ni hagati y'arindwi n'icyenda. Hanyuma abantu bari hagati y'imyaka 14 na 17 bagomba gusinzira amasaha hagati y'umunani n'icumi mu ijoro. Abana ku myaka 6 kugeza kuri 13 ni amasaha hagati y'icyenda na 11. Hanyuma abantu bafite imyaka 3 n'5 ubwo ni abana batoya, ni amasaha hagati y'icumi na 13. Abana bato cyane noneho harimo n'abakivuka, ni amasaha hagati ya 18 na 17 mu ijoro. Gusinzira nabi rero byongera ibyago byo kurwara bitandukanye. Gusinzira nabi ni ikintu umuntu ari wese akwiye kwitwararikaho.
Kudasinzira neza rero biterwa n'ibintu byinshi nagiye mbabwira haruguru, harimo agahinda, urakari, ibibazo bisanzwe by'ubuzima bwa buri munsi. Nigeze no kubabwira mu professeur witwa Garafov avuga ko impfu ziterwa n'indwara z'umutima zenda kugera kuri 50% y'impfu zose, kandi ko impfu zituruka ku ndwara z'umutima, hazamo kugabanuka kw'amaraso mu mutima bitunguranye, gutakaza ubwenge ku kigero cya 80%, gusinzira nabi bibigira mu ruhare cyane. Gusinzira nabi nabyo bigomba gushyirwa mu mubare w'ibintu bishobora gutera indwara z'umutima kandi mu buryo budasubirwaho. Nk'uko hari ibindi bagiye bagaragaza bishobora gutera indwara z'umutima, harimo itabi, harimo amayoga menshi, harimo imirire idahwitse n'ibindi bitandukanye. Ariko no gusinzira nabishobora gushyirwa muri icyo cyiciro. Niyo mpamvu burya nibishoboka ujye ugerageza usinzire bihagije, nabyo ubwabyo n'urukingo rw'indwara zitandukanye.